chinga e caminhar em pessoas é chutar um vale me o outro dia a mãe dele a mãe o colega que morreu manhã o quarto ibrei mana te pedi já por dia eu no clima já vi que vai a bahaitas tujeze ku musozo wa cya gitabo tumaze igihe twiga muri kino gihembwe kivuga ngo urupfu upfa ibyiringiro by'ahazaza ni icyigisho cya 14 nk'uko nari nababwiye kigomba gusoza iki gitabo noti nk'uko tumaze kubimenyera tugira igihe 13 iki gitabo tujyagize igihe 12 turi kumwe na Javier Ntihanabayo tugiye kwifatanyaho Jambe ngo ikaze n'ukabera bane nawe nakoze ndetse turi kumwe na Paul niwe udufatira amajwi ndetse n'amashusho nawe umukabera abe kuri we reka sabe Jambe kugira ngo dushyire imbere y'Imana tujye mu cyigisho cyo kumwe na mwuka wawe wera dusenga Imana Data wa twese uri mu ijuru Mana ikomeye gukomera ni ukwawe ubwenge icyubahiro ni ukuri n'ibyawe izina ryawe rihimbazwe turagushimye kuba abanye natwe kuva ku cyigisho cya mbere tukaba tugeze ku musozo uwiteka abanye natwe ni ukuri turacyagushima tugeze ku cyigisho cya nyuma ariko ntabwo duhagaritse akazi iracyaza reka uze ubanye natwe nk'uko wagiye tugerera mu minsi yashize n'uyu munsi tugenderere reka ibyo twahereye kera dukora udukoresha byo kuzana imfabusa ahubwo biza kurira benshi kuri wowe Imana komeza kuturinda kugeza turaye ishyira cyigisho kandi utwumura ubwenge mu izina rya Yesu wakoze amen ego jambe ngo ikaze akagira kabiri twatangiye igitabo mu mezi atatu ashize turi kureba gupfa urupfu ibyiringiro by'ahazaza nabonye ikintu gikomeye muri kino gitabo aho bari bashaka kwerekana yuko kino gihe Satani arimo ayobya abantu mu buryo butandukanye mu buryo akoresha uburyo bwinshi cyane umugambi atari uko abantu bamuha amafaranga ntabayobya ngo bamugurire ikindi kintu ariko bayobya ngo bazapfane nawe niyo mpamvu abatayobereje mu bujiji abayobereza mu buhanga abatabereje mu bukire abayobereza mu bukene ni buri kintu cyose kuvuga ngo ashyiramo uruhare yateze imitego muri buri cyiciro cy'ubuzima abasore abakobwa abana buri wese yagiye akira akantu bikarangira bapfuye noneho kugera ku rupfu abakiyobeza yuko nta kibazo gihari turi mu gihe nabwo ukabona ari mu gihe wumva nta kibazo abantu reka bafite ko kumenya ibyo bakora narutangira nta mutima abantu barahemuka bamara guhemuka bakabyigamba bakanabyirarira bakamo bakaryama bagasinzira agomba gushaka gukora ubucuyi namupanze n'icya mukora ubu ngubu ati namenye ukuntu byagenze abasore barava gusambana bahura bakaganira bagatangira kubarira hamwe ngo basambanyije abangabo basambanyije abangabo ku bana b'abakobwa nabo bari proud uyu munsi bwa bakuyemo inda nuko ababoneje urubyaro rutari bashaka nta cyaha giteye isoni mu maso y'umuntu basigaye babona yuko ni ugukura k'ubwenge kurimo kugenda kwiyongera abaranze bacuruzi nabo baricaye umunsi mubi bagenda bavuga ukuntu bagiye biba bakagera ku iterambere rizamutse ntabwo uyu munsi ikintu cyo guca bugufi ubunyangamugayo ubupfura ntabwo ni ikintu tufuryoheye abantu muri rusange ukibaza ni uko ibintu bitakigezweho ni uko ibyo no tugeze mu gihe umuntu akora icyiza bakamutangarira bakabona ko ari kuvuga bakamutangira byagenze bite ariko yakora ikibi ntibisanzwe Imana ngo yaduha ubwenge mu byo gutekereza turi mu gihe umubyeyi ashobora kubona abana barira n'umugore bari kurira ari umugabo mu rugo icyo barira ari ukuri ntakibahe ngo adata agaciro mu gihe cyashize hari gahunda z'abagabo umugabo akaba ategeka abagize umuryango ariko akabona kuganira iby'umuryango bikaba ari umuryango ariko kugeza igihe ngeje na Jambe dufite kuganira nubwo Jambe ni utaka kubita umugore ni urugero yataka kumukubita kugira ngo icyubahiro cye kidataka tugeze mu gihe icyubahiro kigomba guharanirwa nubwo umuntu yaba akoze nabi ibi byose ntiturenganye kubikora ahubwo ni ubwo utari yateguye agomba kugushamo abantu mu buryo butandukanye ijambo Yesu yavuze ngo urupfu rwazanwe n'icyaha napfuye mu cyimbo cyarwo
ubu mufite ubugingo uhoraho iri jambo ngiye gusobanukirwa abantu kandi n'ukuri ntabwo yaretse yagiye mu buzima busanzwe gusa ahubwo kimwe gitabo cyatwetse ko n'ubyanditswe yinjiyemo kugira ngo ayebereze abashaka gusoma abayebereze mu byanditswe nicyo ndimo mvuga ijambo ngo Imana ngo yavuye ngo tugire ubwenge ngo yego Imana ngo bindi yavuze se Imana ngo nandi mohereza ku isabato ibyo bavuze mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranyijwe ibintu bitegenye n'agakiza k'abantu bitegenye n'ubutumwa bwiza ntacyo bimaze ntacyo biba bimaze nubwo biri muri bibiliya ukabyumva nk'uko niba ukeneye kubihuza n'ubutumwa bwiza ngo bihuze n'igitambo cy'isatani abanyabyaha ubihuze n'ubupfura imana yiteze ku bantu ubihuze n'ingorane z'icyaha n'ingaruka zabyo ibintu bikwiye kujya kure cyane bijya mu mibereho yawe uko birahuye igihe wororeye kubihuza hari ikibazo kiriho cyabaye rero twakoze icyiciro ushize cyavugaga iby'urubanza cyangwa imiterere y'urubanza cyangwa uko urubanza ruzagera aho twabonye ko hari abantu batsinze imanza hano ku isi bakoze ibintu bikabahira ariko ese agiye kugaruka imanza zigashingwa hakabaho isesa imanza aho bishoboka ko abantu batsinzwe noneho bazatsindwa aho bishoboka ko abatsinzwe noneho bazatsindwa kubera ko muri iki gihe turimo ubutabera bwabaye ikibazo ubu hatsinda umuntu bitewe n'ukuntu areshya n'ukuntu atunze hagatsindwa umuntu bitewe n'ukuntu areshya n'ukuntu atunze n'ukuntu yize nyamara imana ntundure igihe kigiye kuza aho ubutabera nyakuri buzagaragara buzaza habeho isesa kuko imana ntabwo izakenera iperereza yego ntabwo izakenera gukora inkeke kuko izi neza ibintu ndetse igihe no mu mutima no mu ntekerezo zayo ngo izi ukuri ku bintu byose ntabwire reka rero dusoza kino cyigisho byose bihinduka bishya tugiye kugira mu gihe ibintu byose bihinduka bishya byose bibishya ubwo icyaha kizaba kivuyeho ubwo satani isa w'icyaha azaba avuyeho ndetse n'abayoboke be umuriro wamanutse wakomwe watunganyirije byose bihinduke bishya ahantu ni ngombwa hari ibyo natekereje umwanya guhinduka gushya ku bintu byose sinzi umunsi n'abantu biteguye kuri ibyo byaduka bishya uyu munsi umuntu aje akubwira ati janvier yaguruka nkurikira tugeze ati ngiye kujya ahantu hashya hari ibyo ukora hari ibyo utunze hari ibyo ufite ntugera kimuza no ku meza ariko abe kuza uko waba wizeye umuntu kose nabanza ukagira amakenga ntumenya ko na perezida ari kubwira ntabwo wabyemera niyo mpamvu hari abantu ushaka batasambanya bati ibyo batagira ikintu cyose batazajya mu ijoro impamvu ni iyi ibintu bishya bigomba kuba ari umuntu wizeye imana kugira ngo bizaba ari bishya ibyo ubushize barabivuze ko umuntu yava ahantu cyangwa se akareka gusambana akareka kigali agenderagamo ntabwo bigaragaza ko yahindutse ibyo rero ntibyagutangaza kuko utarasambanye ntabwo akibomanika ibintu bishya bigenewe abantu bafite imitima mishya bizeye imana nka yongu nasabira ko njyana bigeneye ngo bavuga ngo nta imana yatwica aho tujyana hose rero ngo mu byahishe baravuze ngo nabakurikira imana hirya hose indirimbo ngo nubwo anyobora mu nzira iruhije aho njyanye na yesu mama mahoro tukwiye kugira ibyiringiro iyicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi andika ati kuko andika kuko ayo magambo ari ayo kwizerwa n'ayo ukuri byose ndabihindura bishya kandi ayo magambo ni uko akwiye kwizerwa nasubirwa kandi n'ayo ukuri ibyanditswe byera biduha ibi byiringiro kandi nk'uko yasezeranye dutegereje ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranuka kuzabamo nyamara kuri bamwe isezerano ry'ijuru rishya n'isi nshya rifatwa nk'ikintu kitagira akamaro kigafatwa nk'ibitekerezo byavuzwe n'abari mu butegetsi bakoresheje ibyiringiro bizabaho nyuma y'ubuzima kugira ngo bafashe imbaga y'abantu kugoma mu murongo igitekerezo kinuka ngo nubwo uyu munsi munyura mu bigoye umunsi umwe muzahabwa ingororano yanyu mu ijuru cyangwa
ibyo mukunda sinzi aya makuru nakutazi neza jambe uyu ngo hari imitwe yitwara gisirikari ibirwanda mu mashyamba irwanya amaleta atandukanye hakaba noneho n'amashyamba cyangwa ama political parties abari opoze kuri guverinoma I am a political party. Na finance, na financial ya ubufasha runaka ntabwo ikomeye cyane noneho kimwe ikintu bakoresha ni ukubwira abantu bajiri mwihangane igihe cyatwaza gutsinda ibintu bizagenda ne bizagenda ne nubwo muri gukorera mu gihugu uyu munsi mukarara muti yoroshe inzara ikabarya bamwe baranapfa bamwe barapfa muri twe opoze bamwe barapfa kubera kubura bya imiti ihagije ibiki n'ibiki ariko ubayoboye kugira ngo abayikurajinge ababwira ko ejo bizagenda neza noneho bagafata iri somo bagahita bavuga ngo ayo ni amagambo y'abanyapolitiki baratubwira ngo kuko ushaka gusanga hari umutwe wavutse wo utari wavuka tuvuge n'umutwe wa politiki wavutse igihe utari utaravuka uri kurwara ngo uzajya ku butegetsi uyu munsi utari wajyaho wari ijisho hari umuntu uhasaba heza ejo hazaza noneho aya magambo y'imana byatumye aza muri iyo sase ngo ngo ijuru rishya ndetse ishya ni iby'abategetsi bari babeshya abantu ariko ibi bintu biri egiza hari bibiri biriho kandi noneho babifashe nk'ikintu kiri aho gusa cy'uko urugero nk'abapasiteri ni ukugira ngo bareme agatima abakirisitu babwira bizere nubwo mu babahe uno munsi nubwo bimeze gutya ariko hari indi ni ukuvuga ngo babikuye mu buryo bwa nyabwo babushyiraho ngaho nk'ibintu bitazaba bwo kubeshya abantu nyine kugira ngo bagume mu kintu runaka nubwo mu babahe nyine murarwaye ndetse abo mu bapasiteri asuye umuntu arwaye ashonje ndagusengera kandi uwo muntu amujuru ni heza kandi nubwo abantu bamwe bakoresheje ibyiringiro by'ahazaza bigaragazwa muri bibiliya muri ubwo buryo kubikoresha nabi kwabo ntabwo bihindura ukuri kw'amasezerano ufite ku byerekeranye n'ijuru rishya n'isi nshya mu minsi ya nyuma abakobanyi bazahinyura ibyiringiro byacu by'umugisha tukayibonye mu kabiri rwa timoteyo 3:7 ariko uko wabihindura kose nabyo byarahanuwe ngo hazabaho abakobanyi babaza ngo ahereye cyangwa kuri nyungu nk'uko byahoze isezerano ryo kuza kwerihehe ariko twategereje azaza jambo rikajye ku wa mbere turebe ikintu bavuze gikomeye cyane ijuru rishya n'isi nshya anashimye imana ukuntu agiye gukora ibintu ijuru rishya n'isi nshya imana yagiye gukora ibintu bisa n'igishushanyo mbonera yagiye kwegera igishushanyo mbonera mbere y'igihe ngo abantu bakireba bamenye uko ijuru rizaba rimeze cyakora bimwe byagiye biferinga ibindi bigasatsiza ariko narebye ukuntu mu kuremwa kwa Adamu na Eva bamaze gucumura imana yabahaye gahunda y'ibitambo byashushanyaga Yesu noneho nza kureba ukuntu imana yatanze isabato ngo abantu bajye baruhuka bishushanya ikiruhuko abantu bazagira mu bwami bw'imana aho nta gahunda n'imwe iriho izabihangayikisha umuntu na n'ubyibuka ngo babajije abantu ngo mu ijoro abantu bazameze gute ngo umuntu asubiza ngo nk'uko bameze mu munsi w'isabato bataye ijoro yose noneho hari n'ikindi kintu imana yari yakoze hano ngo ijuru rishya n'isi nshya dusomere isomo riri muri Yesaya kuko abacurabwenge benshi bemeza ko ijuru rishya n'isi nshya mu buryo buri egisiti ntabibaho ngo ni ibintu biri mu ntekerezo ni imyuka bari mu kirere dusomere kuko ikintu bavuga kuri Yesaya kandi bavuga ko kugira ngo ikintu nyine kiba ari cyiza ngo ni uko kiba ari invisible kitagaragara niba kigaragara rero ntabwo kiba ari cyane Yesaya kuko icyo nshaka kano ni ukureba kino kintu kuko iri somo twagize igihe kirekire ariko amushobora ko ntabwo rivuga ku buryo buri deregiti hari icyo ryarenguzagaho cyane Yesaya urahera ku murongo wa 17:25 aravuga ngo
ngo dendarema ijuru rishya n'isi nshya ibya kera ntibizibuka ntibizibukwa kandi ntibizatekerezwa ahubwo nimunezerwe mujye mwishimira ibyo ndema kuko ndema Yerusalemu ngo magire ibyishimo mwarema abantu baho bakaba umunezero nzanezererwa Yerusalemu nishimire abantu banjye kandi ijwi ryo kurira n'imibabaro n'imiborogo ntibizahumvikana ukundi ntihazongera kubamo umwana umaze iminsi mike cyangwa umusaza udashyikije imyaka ye kuko umwana azapfa amaze imyaka ijana ariko umunyabyaha azavuma apfe atamaze imyaka ijana bazubaka amazu bayabemo kandi bazatera inzabibu barye imbuto zazo 22 nibazubaka amazu ngo abandi bayabemo nibazatera inzabibu ngo ziribwe n'abandi kuko bazamara imyaka n'ibiti kandi abatoni banjye bazashyira kera bishimira imirimo y'intoki zanjye tube ko iyo kintu cy'ijuru rishya n'isishya ku bantu bize isomo igihe kirekire bavuze ko uwari uwaruhanuzi Yesaya yahanuye yerekana uko abantu bazaba bameze mu ijuru niko babireferaga bavuga ngo ni mu ijuru ni mu ijuru ariko nagira ngo tube ko muri iyo somo turebe ingingo nkeya ziririmo ngo dore ndarema ijuru rishya n'isishya ibyo bintu ese byaba ntabihari koko nk'uko abanyabwenge babivuze koko ntabwo abantu tuzajya mu ijuru cyangwa tujye mu iryo juru rishya ijuru ryavuga ngaho ko ni iby'abakiranutsi bazabamo bose cyangwa hari ikindi juru ryashushanyaga hari amagambo twavuga kigavuga ngo urugo rwiza ni ijuru rito iki kintu kirumvikana hano rero niba wumvishe n'izina dusomye ntabwo ijuru iri kuvugwa hano n'icyo ari kuvugwa n'isi ikiri kuvugwa ntabwo ari ibyo abantu b'imana bategereje kuzajyamo ahubwo bivuga muri Yesaya impamvu ndagira ngo tujye tugenda ku kagingo tuzi neza mu byahishuwe ko hari amagambo avuga ngo izahanagwa muri yacu ku maso urupfu ruzaruvuyeho bw'iteka ryose mu ijuru tuzabaho nta rupfu ruzabaho mu gihe muri isomo dusomye ngo umuntu azajya apfa amaze imyaka ijana ni ukuvuga ngo muri iri somo urupfu ruzaba rukiriho ikindi ngo ntibazubaka amazu ngo abandi bo mu bandi mu gihe gisezerano yuko kujya mu ijuru tuzasanga amazu yagoseke nyamara muri iri somo ho bigaragara ko tuzubaka ikindi nta bikoko bizajya mu ijoro nyamara rimwe isomo twari kongera none ni iki isomo ryatubwira barasobanuye hano ngo igitabo cya Yesaya kigaragaza iyi shusho ishimishije y'uburyo isi yajyaga kumera igitabo cya Yesaya kigaragaza ishusho ishimishije y'uburyo isi yajyaga kumera iyo Isirayeli nk'ishyanga ibi ndahemuka ku isezerano yagiranye n'imana muri ayo magambo rero yavuze ni isezerano w'iteka ashaka gusohoreza ubwoko bwa Isirayeli byo kubaha ijuru rishya n'isi nshya kubaha ubuzima bumeze nko mu ijuru ni ukuvuga ngo buriya bwoko rero ashaka rya Isirayeli imana yari itoranyije hanyuma bageze ku musozi wa Sinayi bagirana isezerano rya sezerano iyo baza kuryubahiriza bakarishyira mu bikorwa niba ari ryinshi bari kubaho neza mu bwenge nta nyamaswa zijyana zari kwinjira mu gihugu kandi abantu bari kubaho bari bubaha umugambi w'imana rwose kandi mu gihe mbere icyaha kitari cyagera ku isi ntabwo ugereka ko bari kubaho nta nyamaswa zijyana zari kuhaba nta nzara ntabwo bari kubaka amazu ngo bapfe batabayemo ntabwo bari gusaba ngo bapfe batari barongora ibi rero ntabwo babikoze isezerano bararyishe cyane igihe ushushanya cy'ukuntu mu ijoro azaba azabare ntabwo nubwo icyo gitabo cyavuye bavuzemo amagambo akomeye nashimye ibyo bintu nubwo kuba isezerano rya feriza ntibikorwe ariko noneho uyu munsi ni isezerano ryaje ku itorero abanyamahanga abayuda bagira iki abantu bose barimo nitwumvira imana tuzarya ibyiza byo kugira ngo tugire ino sezerano bishe imana yaraje kugira ngo imitima yacu
kugira ngo turikurikize niba tuzarigenderamo nk'uko bimeze tutazamera nk'abisirayeli ibi byose tuzabibona mu bwami bw'ijuru ni ukuvuga umusaraba niba ukomeye yuko dushobora kubyizera yuko tuzaba ahantu tutazapfusha tutazubaka bo bari no kuzubaka twebwe abo bateguriwe harahari harahari abanditsi benshi inyandiko zivuga iby'isi badafite ibyiringiro by'iteka nk'uko bigaragazwa muri bibiliya bintu birakutagira ubusobanuro ku kubaho kw'abantu nubwo biribeshya ko byerekeranye n'ahazaza kuki bikomeye kugisha impaka ibyo bavuga byerekeranye no kutagira ubusobanuro ku buzima butagira ibyiringiro by'ahazaza zari igisubizo cyawe mu itsinda hano cyo babaza utari wajya kureba unyihanganiye twatangira hejuru batubwiye abahanga bahakana ko mu ijuru ntabwo rifatika ntabwo tuzabaryaho ariko hano mu gitabo cy'intambara ikomeye hano hari amagambo ahari yatweretse neza ko hazaba hari imigezi itemba hari udusozi mbega hazaba hari ibintu bifatika bivuze ngo ni ibintu bizaba bihari byanze bikunze rigomba kuba riha rigakomeza ariko bikorwa rero uko bibiliya ivuga bitandukanye cyane nuko abanyabwenge bavuga nuko abanyabwenge babivuga ikindi cyane biragoye ijambo kubyemeza abantu kubera ko ubupfapfa burashukana cyane ubupfapfa burashukana umuntu utizemera kwemeza iby'imana biragoye cyane cyakora yumvira ibya mwuka wera ibintu abyumva ko biriho ibi twizeye ntabwo ari amagambo yavuzwe n'abantu ahubwo mu ijambo ry'imana kandi yasezeranye ishobora kubeshya ijuru rishya n'isi nshya biriho ibyo gukeka kuzabaho ku iteka ryose wari umaze kubivuga rero ibi bizabaho ariko petero gatatu mu murongo wa cumi na gatatu wa kabiri bavuze ngo kandi nk'uko yasezeranyije dutegereje ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranuka kuzabaho bivuze ngo aha hantu hazabamo gukiranuka niyo mpamvu umuntu udukurikiye reka dushake gukiranuka kuko nibyo byonyine bizajya mu ijuru hazabamo abakiranutse twabibonye mu ndirimbo ngo nta bibi bihegera kubera ko byakanduza ibyiza byawe reka rero dushake yesu kuko niwe gukiranuka kwacu mu rusengero rw'imana mu rusengero rw'imana tureba isomo rimwe mu byahishuwe reba mu byahishuwe makumyabiri na kabiri igihe ndi mu makumyabiri na rimwe igihe ngiye gusoma ibyahishuwe karindwi tureba mu rusengero rw'imana byahishuwe karindwi reka yomera ku bijyanye n'abacunguwe bumva ikintu witeka avuga ku rusengero rw'imana ndahera ku murongo w'icyenda ngeze cumi na gatanu icyenda batajya tubwira ngo yohana yerekwa abahowe yesu bageze mu ijuru hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara bo mu mahanga yose imiryango yose amoko yose indimi zose bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo bavuga ijwi rirenga bati agakiza n'ak'imana yacu yicaye ku ntebe n'ak'umwana w'intama nuko abamarayika bose bari bahagaze bagose ya ntebe na ba bakuru bahagaze na bya bizima bine bikubita hasi bubamye imbere y'intebe baramya imana bati amena amahirwe n'icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga bibe iby'imana yacu iteka ryose amena umwe muri ba bakuru arambuza ati aba bambaye ibishuro byera ni bande kandi bavuye he ndamusubiza ati mwandu wanjye ni wowe ubizi arambwira ati aba ni abavuye muri arya mubabaro mwinshi kandi bameshe ibishora byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama nicyo gituma baba imbere y'intebe y'imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro kandi iyicaye kuri ya ntebe izababambaho ihema ryayo hanyuma ryahishe makumyabiri na rimwe yego umurongo wa gatatu ngo numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'imana iri hamwe n'abantu kandi izatura nabo nabo bazaba abantu bayo kandi imana ubwayo izabana nabo ibe imana yabo makumyabiri na kabiri ngo icyakora sinabonye urusengero muri rwo kuko umwami imana ishobora byose n'umwana w'intama ari wo rusengero rwabo
igitabo kibyahishuwe kibanda cyane ku mana n'abayiramya tuzayibona mu icumi na rimwe ry'abicumi na rimwe imana n'abayiramya uko kuramya ko mu ijuru gushingiye ku mana n'umwana w'intama nk'uko bisanzwe kandi nk'uko bikwiriye kuba kristo ni we zingiro ryo kuramya abaramya ni abavuye muri ya mibabaro myinshi kandi bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama ni abatanga guhamya b'imbaraga y'Imana icungura kandi ihindura baririmba Imana ishimwe kubwo uwo ari we n'icyo yabakoreye noneho tukibaza ngo none Senyoro n'uruhe ubuturo bwera bwo mu ijuru bwakomeje kuba ahantu abamarayika baramiriza Imana asohiga nabisomye inabisomye isuri gato usome hano gatoya nushaka yego ariko se ibyo bisobanuye ko hatakiriho inzu y'Imana aho ibiremwa byayo bishobora kuza gusabanira nayo kwabonyana ngo ntasengero cyaba ntavyo kuri mu ijuru hano turaza kubibona imbere basobanuye ngo Imana niza ari urusengero rwa hafi ubu dufite Mwuka Wera ngo imibiri yacu ni urusengero rwa Mwuka Wera icyo Mwuka Wera akora mu mibiri yacu ni ukwitunganya kugira ngo tube urusengero rw'Imana kuba Yohana nta rusengero yabonye nta rusengero yabonye bwari mu ijuru ni uko umuntu wese uzaba uri mu ijuru azaba ari urusengero mu rusengero hari gahunda zo kuramya Imana abantu bafite gahunda basengera bagahura yo bakaramya noneho ngo Yohana arebye bano bantu bakugira batabarika arebye mu rusengero we rwagiye nubwo kuva kuri Yohana wabibonaga no kugeza ku yabonaga bose buri wese yari urusengero aya magambo asobanuye iki asobanuye ko mu ijuru wese uzaba uriyo nta kindi kizakiri muri we nta mitekerezo kiri zivuga ngo ishimwe guhimbazwa icyubahiro umvukabirwa bikwiye Imana n'umwana wayo watanga kuko byose tubikeshayo mvuga ngo buri wese azaba ari mu ijuru azaba ari urusengero rwa Mwuka Wera rw'Imana Data rw'umwana wayo kuko muri we hazaba huze no kuramya gusa nicyo kwaba ku rusengero rw'Imana kandi ikintu gihari abo bantu bazaba barimo kuramya yego izingiro ishingiro riri kuri Yesu Kristo kucyo yakoze kucyo yakoreye abantu kuko yabavanye mu mworera akabazana bamwe bazaba bagwase nageze hano gute atabyumva ariko izingiro ryo guhimbaza ryo kuramya izaba biri kwehe bazaramye bose bazaramye Imana Data mwitabwa yatanze ku bantu barari mwana kubw'amaraso yamenye tukabyize mu ijuru buri wese azaba urusengero uzaba urusengero nawe nzaba urusengero bifurije kuzabayo uzabayo imbere y'Imana turingingo ko gatatu imbere y'Imana tugira amasomo tugira nk'i turasoma Bibiliya ivuga ko Imana iba mu mucyo utagerwa amagambo twabuje kenshi cyane ese bisobanuye ko abera bo mu ijuru batazigera bareba Imana Data bikabeho biragaragara ko iyi mvugo yo kutareba Imana yerekeza ku kiremwa muntu nyuma yo gucumura kuko muri Bibiliya hari ikimenyetso byinshi bigaragaza ko ijuru abo mu ijuru bazabona Imana ayifisome muri Matayo ngo hahirwa abagwaneza kuri bo bazabona Imana Matayo 5 umurongo wa 8 Matayo 5 umurongo wa 8 rwa mbere rwa Yohana dusome shikara ko bazanya dusome rwa mbere rwa Yohana dusome rwa mbere rwa Yohana twebwe n'ibyahishuwe 22 ho
kabiri maso bakunda hari byaje 22 bavuze ngo muwagana bavuze ngo nta muvumu zabaho ukundi ahubwo intebe y'Imana n'umwana w'intama izaba muri urugo rurembo kandi imbata zayo zizayikorera umurongo wa kane zizabona mu maso hayo izina ryayo ryandikwa mu ruhanga rwazo zizabona mu maso y'Imana yego hanyuma naho baravuze ngo ngo kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko aboneye umuntu wese ukora icyaha aba agomye kandi icyaha nibwo bugome yego umurongo ndensomye kabiri ugatatu noneho ugatatu aha reka nsome wa kabiri bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera niko yerekanwa icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari nahari naso tuzamureba uko bari ndetse uri muri Mateyo 5 naravuze ku ngombwa muri bavuze ngo ahirwa b'imitima iboneye uko nabo bazabona bazabona kwetwoye ukitumye abantu uyu munsi tutare Imana icyaha cyaratwangije tuba ikizira ntabwo umucyo n'umwijima byahangana Imana n'umucyo w'umwijima umuntu amaze gucumura yego arangiza bakintu gikomeye cyane tuba umuntu atashobora kureba ubwiza bw'Imana ariko haje umuguzi kugira ngo ngira aduhimbe kugira ngo nitugire wa mutima wari muri Kristo Yesu tuzabashe kureba Imana so uvuga ngo ibyo uvuga ngo kureba Imana imbere y'Imana hazajya abantu be babakiranutse baboneye nani we muboneye kuko ngo wawe amubaye mwenye mwenye amasaha atuyanye mu muyezi mwenye kundi witeye kubera umutekano rero ni ukuvuga ngo twishimye ikintu kiba kifasezinga janvier kiri kwifasezinga yuko imbere y'Imana harahari abantu igihe bamaze gukiranuka bamaze kwiyaka ibyaha byabo bakaruha kubwo amaraso ya Yesu hari amahirwe yuko bakongera bakareba Imana mu maso bahanga bahanganye nta munyabyaha uri abo maso umutegetsi none bishoboka nta munyabyaha muri isi ushaka kwa maso umuteze mu cyamanza ni nako nta munyabyaha ushaka kwa maso y'Imana data ariko unyumva ute mbega tubona iby'Imana ikora mu bikorwa yego ukaba Imana yakugiye neza kubona umuntu ukameze tukareba ko Imana ari urukundo kandi tubona izuba rikava ariko tekereza igihe tuzaba duhanganye amaso ku maso tuganira nta gishinda tibi ati agira tubona umuneze uwama nkabishyikira nawe ukabishyikira ndetse kwa kane niho bahise bavuga ngo nta rupfu nta kurera ukundi nta rupfu nta mariya zabayo nta jori hari inyigisho ivuga ku bugingo budapfa kandi ko abanyabyaha bazaba ikuzimu haka umuriro utazima ivuguruza inyigisho ya bibiliya ivuga ko mu ijuru rishya n'isi nshya urupfu rutazabaho ukundi kandi mu burongo cyangwa butaka bitazabaho ukundi inyigisho ivuga ko ikuzimu hazahora haka umuriro iteka ryose iramutse ari ukuri icyo gihe byaba bivuze ko urupfu rwa kabiri rutazatsembaho icyaha n'abanyabyaha burundu bagakurwa ku isi ahubwo byaba bivuze ko abanyabyaha bazafungiranwa ikuzimu hahora umubabaro n'amarira by'iteka ryose ikindi kandi byaba binavuze ko isi itazongera kugarurirwa ubwiza yahoranye mbere y'icyaha ariko Imana ishimwe kuko Bibiliya igaragaza ishusho itandukanye n'ibyo bwiye haramutse nta rupfu rwari rutariho nyine ubugingo rwose rudapfa nta kimuro waza gukora n'ubundi nta wabuze n'uri rupfu kandi nanone kuko abazarimbuka harimo imiryango yacu abana bacu ababyeyi bacu nta byishimo byaba mu ijuru uko yayigisho satani yigishije ko Imana ari nyabukana ari ni ukuvuga ngo abantu babaho bababaye iteka ryose wayubyumva ibintu byambi bikuze cyane mu itorero ry'abavandimwe ba Gilikani n'Abagatulika bizera ko umuntu apfuye hari ibintu bikomeza mu buzima bwabo uzabona bafata igihe bajya gushyiraho indabyo nizi ikigo ntacyo zamara ntizizamwumurira ntizizanamunukira abandi bantu babatizwa mu cyimbo cy'uwapfuye atarabatizwa hari uwajya rigeje ubundi warabonye ibikomeje muri YouTube unaze nko kwibuka ngo abacu bapfuye ngo ni icyaha ntabwo ari icyaha ariko kugira icyo wakorera ni icyaha kugira icyo wakorera ni icyaha kuko ziriya gufata indabyo ukajyana ku irimbi
Niki Yesu yavuze kwata ufata ibituro gasirimwa. Niki gisobanuro ifite. Bo ni inyigisho yagiye yinjira gake gake mu bantu kandi bayifata nk'ukuri. Bivuze ngo kugira uzayikure mu muntu. Hasi imbaraga zitari zo. Niyo yaba twabije batubwire batwandike bikomeye batubwire ufata indabyo ukajyana kwirimba. Ni iki kintu bifasha na gitoya? Haba ku ruhande rwawe. Haba no kuwufashije wapfuye. Ni iki kintu byungura? Byungura. Uko mbona buri mwaka hakaba n'ibintu bisa nk'ibirori. Bakajya indabyo hiye ku marimbi bakazirambika ku marimbi. Izuba ryava bwacya zikuma ikaguruka. Mubaye umwaka imvura ikagwa bwacya zabuze. Ni iki babigufasha? Buriya Jean Pierre hari ikintu Yesu yagiye avuga ari kwabwira. Mwa bafaso mu mwanjyanye. Mufate ibituro mugasiga we. Nubwo yari ko yakoko umuntu wo gusiga ibituro bimwe kubirimbisha. Ni zero work muri fizike. Ni ibintu bibiri. Ni zero work. Nta kintu ngwaje. Ni zero work aho biri negative ko biragombya. Iyo ngoye zo ku bituro ni nta kigiye gufasha mu gufara ibibere. Kumva ko ikintu umuntu wapfuye ntaba yapfuye. Aba yapfuye. Arahindura igitaka. Akwiye kwita ku bantu. Nta kintu bazakumarira. Ntabwo bazagusabira. Nta kintu bazagufasha mu buzima busanzwe. Ntacyo. Kiba byabyaranye. Nta mubabaro, nta byishimo. Byabyaranye. Nta n'imbaraga gifite ngo wazana kuri iki ngiki. Ibi ngibi tugiye kumva rero niba barusomereye Yesaya. Ukaba ugiye kujya ijuru. Ndacyari mujya ijuru. Kayisaya amasomero niyo. Yakubyanijwe karindwi igihe isomeye Yesaya. Ndasoma 25 ku murongo wa 8 ku bw'amagambo bavuze. Yesaya 25 ku murongo wa 8 bavuze ngo umurongo wa 8 kandi urupfu azarumira bunguri kugeza iteka ryose. Uwiteka Imana izahanagura amarira ku maso yose n'igitutsi batutse ubwoko bwayo azakura ku isi hose azayikura ku isi hose. Uwiteka niwe ubivuze. Noneho abyahishuwe 17:17 yego baratubwira ngo kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo kandi Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo. Hano bavuze ngo Imana yasezeranye ko mu ijuru rishya n'isishya izarimo ibya kera byazikuka kandi bitazatekerezwa. Ibi ntabwo bisobanuye ko abazaba bari mu ijuru bazaba bafite ikibazo cyo kutibuka ibyababayeho mu bati ubwenge, ahubwo icyo bisobanuye ni uko ibyabaye mu gihe cyatambutse bitazahungabanya umunezero uhoraho mu ijuru. Ni ukuvuga ngo nta kubabara tuzajya kubona, nta kintu kizadisitabinga umunezero. Uriya Daniyeli nk'isi duhura n'ibibazo bikomeye cyane, ubuzima burakomeye cyane, noneho tugahura n'ikibazo noneho cy'ibibazo gisumba ikindi cy'urupfu. Ni ibibazo buriya bisumba ibindi, urupfu bisumba ibindi byose, sibyo? Hanyuma noneho n'urupfu noneho abantu bapfa n'urupfu rubi cyane. Uzabona imodoka ije igonze umuntu wamukundaga bagashyingura ibice bice, sibyo? Wowe wose ni umubabaro abantu turi ku isi bigira gute tugenda duhura nabyo. Ariko hari ibyiringiro, kuko nyuma y'ibi ngibi, nyuma y'urupfu hari ubundi buzima k'Imana izahanagura amarira yose ku bana bayo. Kandi uru ni urupfu rutwara abacu uko bwije no ku bukeye. Nigeze kujya ku irimbi usanga abantu benshi buri munsi abantu barashyingura, buri munsi abantu barashyingura. Niba utarigeze kugerwaho n'ingaruka zo kwangirika kw'imibereho ya muntu kuri iyi si, hari umuntu uri warira, hari umuntu uri warira agahinda. Abaririmbyi bo ngo agahinda karubahuka kurira no mu ndege, abantu kurira indege, umuntu akajya mu ndege arakaye. Ariko hari ibyiringiro. Nta rupfu ruzaba ukundi, ni njye mbararikira kumbura ahantu no kwitegura kuzabayo. Kandi mwitegure bavandimwe, kugira ngo abo twabuze twakundaga batazatubura, kuko hari abagiye bari abakiranutsi bamaze kwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo. Ariko twe duharanire kugira ngo batazatubura. Hari abana benshi bagiye bajya gupfa bakabwira ababyeyi ati "Nubwo dupfuye mu humure tuzahurire." Hari n'ababyeyi bahaye amasezerano abana, nyabuneka harana haranira
rwana uko bishoboka kose rwana n'amara yo kwizera yo kwizera wigomwe wirinde hari intambwe petra tanze kwizera kongereho kuna bene ingeso nziza ingeso nziza kumenya kumenya kwirinda kwirinda kwihangana kwihangana gukunda bene data gukunda bene data gukunda imana ibyo nibibwira muri imuzabigomba utagira muri utagira gukunda utagira kwihangana urimba rwameze nk'umuntu uri hafi gusa izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwawe twari twasomye mu byahishuwe karindwi twabibonye rero amagambo tujya twasomye mu byahishuwe 22 gasubira n'ubundi izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwawe izina ry'imana ryanditswe mu ruhanga rwawe ubwo ni ukuvuga ngo ni kamwe wandikishije tuze kureba nyuma yo kwigomeka kwa Lucifer no gucumura kwa Adamu Eva imana yashoboraga kuba yararimbuye abo banyabyaha ariko kubwo kugaragaza urukundo rudafite ikigombero ikunda ibiremwa byayo imana yashyizeho umugambi w'imbabazi wo gukiza abantu bose bemera impano yayo iyi ni yizwi nk'inama y'agakiza nubwo yabayeho mu mbere yo kurema ku isi iyo inama yagaragaje abantu ko ku nshuro ya mbere muri Edeni bakimara gucumura nyuma yaje kugaragazwa mu buryo bw'ikigereranyo cy'imirimo yakorerwaga mu buturo bwera bwo mu Baheburayo kandi ku mugambi waje kugaragazwa mu buryo bwuzuye binyuze mu mibereho n'urupfu no kuzuka bya Yesu ku izingiro ry'inama y'agakiza hari isezerano ry'ubuzima bw'iteka rishingiye ku byiza Yesu yakoreye abamwizera bose kubwo kwizera ibyo yadukoreye ku musaraba mbere y'uko umusaraba na nyuma y'umusaraba agakiza kahoze buri gihe kagerwaho kubwo kwizera ntabwo kigeze kagerwaho kubwo imirimo nyamara imirimo myinshi igaragaza agakiza kacu aya magambo ndagira ngo tuyumve neza Janvier hari uburyo k'imana akoresheje twari twabisobanuye tugitangira yerekana icyo inama y'agakiza iteganya ku muntu ajya abahishura inama y'agakiza mu bitambo ndetse no mu gihe cy'abayobora mu butayu nabo bahishurirwa ubwo inama y'agakiza mu bitambo noneho pafedafe birangira imana ibyerekanye ubwo yesu yazaga mu isi akahavukira akahapfira akanazuka ariko berekanye ko muri ibyo bintu byose ikintu basabwa kuyabona agakiza kwari ukumvira gusa haba ubwo mu isezerano rya kera n'iry'ubu ngubu ikintu ushobora gukumvira noneho ikindi kimavuga cyerekana hano cyerekanye tugeze mu gihe abantu bose bavuga ngo turi abakirisitu kubona umunsi umuryango udafite biriya murongo biragoye cyane mayibobo indaya abagabo batubaha abagore batubaha ibisago abapfumu iyi miryango yose itunze biriya murongo ndetse ku isabato insengero ziruzura ku cyumweru n'abakiriza n'insengero nabyo bikuzura kandi bose baba batura mu mitima yabo ko ari abakozi b'imana abandi ari abana b'imana abandi ko ari abakirisitu hagize ubwira ngo urabeke ntabwo uri umukirisitu ibintu mwagenga iminyaka ariko reka avuga ngo ujya yibuka bigira imineke so noneho wakibaza ngo hari amasomo hari izo twabonye muri mu kuva asore muri ruka cumi na gatatu bavuga ngo ese mana abakirisitu ni bake abantu babona ukuntu Yesu yigisha ugiye kwigisha ugiye kubwiriza ko utajya uruhuka ugahora ubwiriza abakizwa ni bake Yesu arangije areba abo bantu arahabwa ati mugire umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye niba n'ukuntu abantu bose ubwiriza ariko ntabaca mu rusengero ubuze mu rusengero mu gihe uhagiye mu nzira yo kwariyo mugire mu irembo rifunganye kuko inzira ntari ijyana abantu kurimbuka jean pierre abantu bicaye ku rusengero benshi agiye kuharimbukira abantu bicaye mu biro by'amadini by'amakorari agiye kuharimbukira mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye ibi bivuga iki jambo bivugiye amagambo ngo kuko izingiro ry'inama y'agakiza haba mu isi hari isezerano ry'ubuzima bw'iteka rishingiye ku byiza yesu yakoreye abamwizera bose kubwo kumwizera ibyo yadukoreye ku musaraba
mbese umusaraba ambere y'umusaraba umusaraba agakiza kahoze kabo kuko kumvi kuko kumvira agakiza kahoze buri gihe kagerwa kuko kwizera ntabwo kigeze kagerwaho kubwo imirimo nyamara arongeze nyamara imirimo myinshi igaragaza imirimo myinshi nyigaragaza n'ubwo imirimo itatanaga kiza ariko imirimo ni ijyanye n'ukwakishije hano rero wajya kumbwira amabuye ubugubu ubona nyine ngo bivuze ngo urabeshye ngo ntabwo imirimo igaragaza kiza ukubera ko hari abantu bakora imirimo myiza tuzajya mu ijuru ubwo ni ukuri muvuze ariko ni munteruye nk'uko utari mwanyumva neza urakumva ku by'imana yankoreye imana ahantu yankuye ntarakira agakiza no mu nk'inzoga rwose ku byiza imana yankoreye mbemereye umumiliyoni angaha mu rusengero mutera amarange mushyira n'amakaro ndabaha umumiliyoni mutera amakaro mu rusengero abana b'imana amen bukeye kurara ishaka gusora ibintu byose ni imana yabimpaye nta kuntu byagenda amafaranga ni make dufite ikibazo nk'itorero dushaka kujya guteranira ahantu dukeneye ibi ngibi n'ibyo kujyana dukeneye amafaranga nk'ayo ibintu byose ni iby'imana mwaki so mukanya telefone igahamagara alo ninde ni jambe jambe ninde se ni wa muhungu wakoreraga mu rugo ushakisha ese ko mutanishije bose hariya usigaye mwangaye usigayemo igihumbi kimwe yatanze inkunga zahemba abakozi nka 500 ariko kwishyura umukozi amafaranga igihumbi amurimo wamuhingiye cyangwa ukora akazi ko mu rugo bigiye kujya mu ruki noneho kuvuga ngo iyo mirimo ituruka hehe nindi ayikura hehe kugaburira umuntu waje kuwukorera mu rugo byakunaniye warangira gutura ukajya gutura ibihumbi 500 ku rusengero umuntu aza gukora iwawe mu rugo atatariye ya mirimo yesu azavuga ati ntabwo nize kwa mirimo yesu yavuze amagambo akomeye ndayatekereza jean vincente wowe ahantu wavukiye ntabwo wigeze usanga ushobora kuba wabonye bikeya ariko njye ahantu wavukiye haba abantu bakoranye akabyizi aho witega abacashu saa kumi n'ebyiri twageze mu rugo bari guhinga guhinga biravuna ushobora kuba utarahinze cyane ntabwo ushobora kuba utarahinze ukirwa n'ikigo ntahinze igihe mbere ukirwa urumva ushobora kuba waciye imyaka mike ariko guhinga biravuna rero n'uwo muntu ageze mu masaha kumi n'ebyiri arimo arahinga barahingaga baca urugwiri cyane bakarukunguta saa sita ukamubwira ngo taha uhita kumugisha icyo kintu ubwo gihita mujya mutora abasengera tugasenga ngo imana yatwize mu kazi umuntu agataha ukamuha amafaranga agataha agahingiye agataha mu gitondo wariye ntimwasangiye ntarange mwasangiye so noneho ukibaza ngo ibintu ukora bikomeye ibyoroheje byakunaniye ni iyihe mpamvu ni izihe mbaraga zibitera ni imbuto z'agakiza cyangwa ni imbuto nicyo wasabwe ngo agakiza kacu kagaragara ari imbuto ukora yesu yavuze cyangwa yesu yavuze amagambo akomeye nayo yavuze ngo mwabikoraga mushaka kwihimba kandi iyo gihe barabahimbaje mukora bya bintu mu rusengero mukagura ibyuma byo gucuranga mukabatera amarangi mukafasha abakene bagira ngo bakene babashime kandi barabashime ntikiri mu gishyuzo ariko hahirwa umusamariya mwiza mugende mukore nka hari umuntu wavaga irusengu hahirwa uwakoze imirimo n'abanyarwanda yakoze hari umuntu wavaga irusengu mwami twagusuye cyane yego twakwambise cyane kuri utabimenye jean mbere tujye guhugura igitekerezo cy'umusamariya mwiza umuntu yavaga irusengu yerusalemu hatuwe n'abantu abanyedini abafarisayo abatambyi abanyabitabo abanyabitabo umwe muri we yavaga yerusalemu yavaga yerusalemu ageze mu nzira agiye umudugudu we waravuga baramwambuza baramukubita isura ye barayihinda ntiyamenyekana ko umupasiteri umukuru w'itoro cyangwa umuririmbyi noneho haciye akanya abaririmbyi bagenzi be barangira bagiye
bagiye gukora ibyaha hakurya ku kinamba cyangwa ku muhima barakicira bamubonye kiriya gisabo bari kwiza bakishe pe barakicira yari igice barakicira tabo pahise naratambuka agiye gusura umukuru w'itoro mugenzi hakurya mu muhima I said, nazima rumwe n'uno musabye ko isura yangiritse n'ayo hafi yo gupfa abana amafaranga mu ruhago arishyura ati uyu muntu ntabwo munsi n'umuryango gusa umufashirize amafaranga yishyura ariko ari ifite amafaranga ndabisigiye yose hagize ate azakenerwa ntabwo nzarema muzamuhamagare telefone yanjye ngiyi uyu muntu ari yaragiye kurangura jave hari igihe yaragiye kurangura afite puresha y'iminsi mikuru atazacuruze ntabwo umuntu yakatse kuko ntabwo agiye uriya muntu yari ku ndogobe yaragiye hano hari igihe yaragiye kwa sekuru gufata irembo hari igihe yaragiye kwiga icyo tuzi ni uko yari afite urugendo rukomeye ariya mafaranga yari yavuye mu rugo hari ibintu yateganyirije agomba kuyakoresha hari igihe yari yaribyamye ejo cy'umweru kabona kuri ubwami bw'imana kuko yabikoze nta wundi muntu yagiye kugerekana kandi ntabwo yari azi n'umuntu none kuko warabaye gufasha Daniel ukeneye amafaranga 500 ugiye gufasha aba ngibyo izina ry'imana biri mu ruhande rw'abantu bameze nk'umusamariya mwiza bakora ibintu kubw'urukundo bakunze imana n'abantu b'imana umusaraba wa kirisito uzahora ari icyigisho n'indirimbo mu bacunguwe mu kubaho kwabo kose mu bwiza bwa kirisito bazahora babonamo kirisito wabambwe ntibazigera na rimwe bibagirwa ko ufite imbaraga zaremye kandi zigakomeza amasi atabarika ari mu kirere ukundwa n'imana nyir'icyubahiro gihebuje cyo mu ijuru uwo abakerubi n'abaserafi banezererwa kuramya yicishije bugufi kugira ngo ashyire hejuru umuntu wacumuye yikoreye ibicumuro n'ikimwaro kubera icyaha no gucirwa mu maso no guhishwa mu maso hasi kugeza ubwo amahano yo ku isi yacumuye aturitse umutima we maze umwami w'icyubahiro atangira ku musaraba w'i Karuvari kuba umuremyi w'amasi yose umugenga w'ibiriho byose wiyambuye icyubahiro cye akicisha bugufi kubera urukundo yakunze umuntu kizahora ari icyigisho gitangaje kandi gitera bose kuramya umuremyi w'iteka ryose kwibuka ibyo Yesu yakoze igitambo yatambiye umunyabyaha umunyabyaha atari yiteze n'ingaruka na zimwe bizahora ari icyigisho kidashira no kubintu byose bizashira isigaye ihinduka nshyashya ariko mu ijuru tuzaduhora tubona no kuzasiga intambara ikomeye irarangiye icyaha n'abanyabyaha ntibizongera kubaho ukundi ijuru ryose n'isi yose birejejwe umunezero usaba mu mitima y'ibyaremwe byose imigezi y'ubugingo umucyo n'umunezero bitemba bituruka ku muremyi bisendera hose guhera ku munyabuzima ukanyuzwa gato kadashobora kuboneshwa ijisho ukageza ku isi irusha izindi ubunini ibyaremwe byose bihumeka ibihumeka n'ibidahumeka mu bwiza bwabyo busesuye no mu munezero wabyo uhoraho bitangaza ko imana ari urukundo rambye dushimye uwiteka w'abanye natwe bino byigisho dusoro ryo kubona ejo rishya n'isi nshya aho ukeka ko uzaba ku iteka ryose hazaba abakiranutsi n'abera abakoze batitaye ukuntu kuko abantu babareba uko abantu babafata aho uzakora kuko urukundo bakunze imana no kunywa n'ibyo yaremye wifurije kuba muri abo bantu kandi nifurije buri wese adukurikiye kurwanya intambara yo kuba mu bana b'imana bafite ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwabo abangaba ntibakorera gushimwa n'abantu aho bakora ngo bashimishe imana n'abantu yaremye badakoreye kugira ngo babure ingano z'uyu munsi ahubwo iziteka ryose ndagira ngo mwifurize ubwo turimo dukoresheje imbaraga nawe ukoresha izawe kugira ngo dufate icyo yishyura dufatiye
mwizina rya Yesu. Amen. Jambe nishimire Imana rusoza. Sanga Imana, Imana ikomeye data twese uri mwijuru. We muri nyo byose ahaga icyubahiro. Amen. Tugushimiye amagambo yawe wandikishije kugira ngo ajye duhumure. Kandi adukebure atuvane mu nzira turimo maze duhindukire. Amen. Uwiteka twize byinshi ariko uturinde ko byatubera imfabusa hose. Reka ubirikire mu mitima yacu kugira ngo aho tugenda hose tujye tubana nawe. Tube mu ijambo ryawe urusheho kudusobanurira, urusheho kubana natwe mu rugendo. Uwiteka nubwo isi mutanga bugingo itaturyoheye nimbi harimo amakuba ndetse n'urupfu. Ariko dufite ibyiringiro. Amagambo yawe tubwira ko hari ibyiringiro ko ibi byose bizashiraho ukarema ijuru rishya n'isi nshya. Uwiteka reka twiteguze kuzabana nawe aho ibi byose tuzaba tutemewe. Mana mutanga bugingo twishyire mu maboko yawe kugira ngo ubwo isi yasamye ishaka kumira abana b'Imana. Turakwinginze ngo uduhe kuba mu rwijuru rwisumba byose. Uturinde umwana Satani aho yava akagera. Uwiteka mutanga bugingo uno murimo ntabwo ari uwo wacu. Ariko Mana wowe ubwawe urigishiriza n'umwami muziranenge. Reka rino jambo ricengere mu bantu bose kandi bafite inyota. Reka rihindure benshi kandi rihere kuri twebwe. Nibyo dusabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen.